Ngewe reka mubwire akantu gato. Ndi no kubwira Abanyarwanda. Niga muri primaire, hari igihe bigeze kuntuma guhaha. Noneho bantumye guhaha, mu kujya kwihahira nsanga abajene barimo barikinira sayi muri karitsiye. Noneho nari bwige ikigoroba icyo gihe. Noneho tumaze kugenda, urumva mpita njyayo nyine, dukina saye, dukina saye, saa 6 ziragera. Saa 6 mu kugera Utarajya guhaha. Umujene nawe twari bwiga ikigoroba, ubu mujene aba aravuze ati: "Mumperekeze njye gukaraba," ngo noneho nimara gukaraba ngo ndahita agaruka, ngo nambare imyenda isanzwe nk'iyo nari nambaye, dukomeze dukine saye. Umujene reka tuhita tumuherekeza turi ishyo ryose, aragenda akaraba, turi kumuganiriza, saa 7 ziragera, urumva. Utarajyana ibyo bagutumye. Tuzi ngo tugiye kongera duhite dukina saye nawe, urumva ubwo icyo gihe igiti nari nakiyemeje ko ndi bukirye. Ari uba wazandika. Umva cyane ahubwo kuko hari nari abagukubita nk'igisambo. Umva, numvaga amaguru bari bunayace. Umujene amaze gukaraba no kutuganiriza ibintu byinshi twicaye iwabo, tujya kubona utuntu yambaye inifomu sha. Ajya ku ishuri se? Ni ngombwa aba yambaye inifomu dusize aho ngaho noneho. Agiye kubasiga karitsiye kandi wowe ngo ntiwazisinyiye. Undi nawe aba aravuze ati ngo nanjye mumerekeze mwana, ngo ngiye ntabwo ndi bubatererane, ngo ndahita nyira ukuntu natwe twari ibijiji, tuba turagera nawe turamuherekeza iwabo, nawe agiye gukaraba, nawe yambaye iniforume. Ubwo twasigaye turi nk'ahantu nka babiri, umwe nawe aba ashatse kunyifatira murata ngo nyerekereza mu rugo, ngo ugende tuze dukinane. Nanjye mpita mubwira ni yego rwose niko bimeze. Aba aragiye rwose arakaraba, mu gukaraba nanjye mba nanyarutse. Uba wanyarutse. Umva, kandi ubwo ibyo bantumye sinabihashye. Wanabyibagiwe déjà. Nanabyibagiwe. Amafaranga ahubwo nimba unayafite ni ibindi. Nagize amahirwe sinayataye icyo gihe. Noneho mba nsubiyeyo, ibyo bantumye ngo sinabihashye, ngarukanye igishashi n'ibiki byose, amasaha yo kwiga yarenze. Uri kumva icyo gihe ukuntu ve yankubise bro, sinzi ari ukuntu umuntu agufata n'ubuntu bw'inyagamburiro, yafashe umutwe awushyira hano mu maguru gutya. Urumva handi ari bugukubite nunabona uko wikanga. Yashyizemo umutwe n'amaboko, azana icyo bita ikaburi bro, yaranyikubitiye. Yarankubise, yarankubise, ageze aho anambwira ati: "Uyu munsi nturi bujye kwiga."